Imana ishimwe cyane kandi ikaze imbere y'Imana uyu munsi kuri uyu munsi w'amateraniro, umunsi w'icyumweru, umunsi w'umugisha kandi Imana yashimye ko tuboneka imbere yayo. Ijambo ry'uyu munsi ni ijambo Imana yaduhaye, impamvu yo kubaza isanduku y'isezerano. Impamvu yo kubaza isanduku y'isezerano, ndagira ngo twongere dusome mu gutegeka kwa kabiri, mu gutegeka kwa kabiri igice cya 10 umurongo waho wa 3 ndetse n'umurongo wa 4. Nuko uwo ni Mose, nuko mbaza isanduku mu mushita, mbaza n'ibisate bibiri by'amabuye bisa n'ibya mbere, nzamuka uwo musozi mfashe ibyo bisate byombi mu maboko. Yandika kuri ibyo bisate amagambo amwe nayo yanditse mbere, ariyo mategeko 10 Uwiteka yababwiriye kuri uwo musozi ari hagati mu muriro kuri wa munsi w'iteraniro. Uwiteka arabima. Imana ishimwe cyane kandi ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe rero kuko Imana ibana natwe. Iki ni icyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa 4. Imana yabanye natwe kandi Imana yagiye ikomeza ijambo ryayo ndetse ikarisoza. Niyo mpamvu rero tugomba gushima Imana. Tugomba gushima Imana kuko Imana yacu irakora. Imana yacu irakora ikabigaragaza kandi ifite kugira neza kwinshi. Ni Imana itinda kurakara kandi ni Imana yibuza kugira nabi. Imana yagendanye n'Abisirayeli rero irashaka kugendana natwe. Irashaka ikomeze kugendana natwe. Abatubanjirije mu kwizera bagize ibanga ryo gusobanukirwa yuko bagendana n'Imana. Imana igendana nabo, bityo ibyo banyuragamo byose babashaga kugira umunezero ndetse babashaga gushima Imana muri byose. Imana ishimwe cyane kandi ni ukuri Imana igendane natwe. Mu rugendo rw'ubuzima bwacu rero hakunze kubamwo ibibazo, ariko ni ngombwa cyane yuko dusobanukirwa ko mu gihe cyose turi abana b'Imana, mu gihe cyose turi abantu Imana yakunze ikatwemera tukizera mu izina rya Yesu Kristo, ni ngombwa kumenya neza yuko Imana izagendana natwe nk'uko yagendanye n'Abisirayeli. Hari impamvu rero yo kubaza isanduku y'isezerano nk'uko Mose yahawe amabwiriza n'Imana. Imana yamubwiye ku murongo wa 1 w'igice cya 10 mu gutegeka kwa kabiri iti, wibarize ibisate bibiri by'amabuye bisa n'ibya mbere, uzamuke usange ku musozi. Wibarize ibisate bibiri, noneho baze n'isanduku yo kubishyiramo. Imana ishimwe cyane. Ku gihe cya Mose, ku gihe cy'Abisirayeli bagombaga n'ubundi gushyira ibisate byanditseho ijambo ry'Imana, bakabishyira mu isanduku y'isezerano cyangwa se isanduku y'ibihamya cyangwa se isanduku y'Imana. Noneho rero ijambo ry'Imana ritubwira ko isanduku y'isezerano yagendaga imbere bakagenda bayikurikiye. Uyu munsi rero dutekereza impamvu y'isanduku yo kubaza isanduku y'isezerano. Ndagira ngo Imana idufashije dusobanukirwe neza yuko Imana irashaka ngo uyu munsi dusobanukirwe yuko imitima yacu niho tugomba gushyira ijambo rya Imana ishimwe cyane. Mu butayu rero hari harimo ibibazo byinshi, ibibazo bitari bimwe ndetse n'ingorane zitari zimwe. Niyo mpamvu Imana yakomezaga kubaha ijambo ryo kubakomeza, ijambo ry'ibyiringiro. Natwe birashoboka ko mu gihe cya none twaba tugenda urugendo rumeze nk'urwo Abisirayeli bagendaga mu butayu. Ni ngombwa no gusobanukirwa yuko Imana icyo gihe yarahabaye, ndetse n'ubwo byabaye ngombwa yuko Mose yigeze kumanuka azanye bya bisate by'amabuye byari byanditseho ijambo ry'Imana, aza kurakara kuko yasanze ubwoko bw'Imana bwihindanyije, bwagiye muri wa muco wo muri Egiputa wo kuramya ibigirwamana. Ararakara noneho akubita hasi ibisate by'amabuye. Ariko Imana ishimwe cyane kuko hano turabona yuko Imana irema bushya. Imana irongera iramuremera. Imana irongera iramubwira iti, ongera uzamuke, wongere ubaze ibindi bisate by'amabuye, wongere uze. Nuko ngo Imana yongera kwandikaho ijambo ryayo nk'uko yaryanditse mbere. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 4 ngo, kandi kuri ibyo bisate amagambo amwe nayo yanditse mbere, ariyo mategeko 10 Uwiteka yababwiriye kuri uwo musozi. Amagambo nk'ay'Imana yanditse mbere irongera irayandika. Bishatse kuvuga ngo ijambo ry'Imana ntirihinduka. Uko Imana yari iri, uko ijambo ryayo ryari riri, n'uyu munsi iryo jambo turarikomeza kuko Imana ikomeza ijambo ryayo ikarisoza. Isanduku y'isezerano rero yagendanaga n'amasezerano n'amabwiriza. Abisirayeli bagombaga kumenya uko bagenda bakurikiye isanduku y'isezerano
ihetswe n'abatambyi. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero ijambo ry'Imana ridufasha gusobanukirwa buryo ki tugomba kugenda dukurikiye ubuyobozi buturuka ku Mana. Imana ishimwe cyane kandi ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro, kuko yabwiraga Abisirayeli iti nabakuye mu gihugu cya Egiputa. Kubw'ibyo rero icyo mbategerezaho mbashakaho ni ukunkunda n'umutima wanyu wose. Uyu munsi bene data bavandimwe rero, mureke dukunde Uwiteka Imana n'umutima wacu wose. Imana yaraturengeye, Imana yaradutabaye, Imana yaduha agakiza, Imana yatuvanye mu maboko ya Farawo, Imana yatuvanye mu buretwa bwa Egiputa. Niyo mpamvu uyu munsi ikidusaba cyonyine gusa ni umutima ukunda Imana, ni umutima ukora ibyo Imana ishaka. Abisirayeli rero bagendaga bakurikiye isanduku y'isezerano kandi bakomezaga kunesha igihe cyose isanduku y'isezerano bagiye imbere. Uyu munsi natwe nitwemere ijambo ry'Imana rikatujya imbere, rikatuyobora. Muri Zaburi 119 umurongo w'105 ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Bene data rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana rigomba kutubera itabaza, kandi itabaza rihora ryaka ku manywa na nijoro. Kubera iki? Kuko abatambyi umurimo wabo bagombaga gushyiramo amavuta uko bwije n'uko bukeye kugira ngo amatabaza ahore yaka. Ayo ni amasengesho y'abera. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero mu butayu nubwo byari ibibazo bikomeye, ariko byibuze kuko Imana yabahaye isezerano n'ibanga ry'isanduku y'isezerano, babashije kunesha kandi batahukanye intsinzi aho bagendaga hose. Niyo mpamvu rero nusoma Bibiliya yawe ugasanga ahantu ijambo ry'Imana rikubwira ibyerekeranye no ku musozi, rikubwira ibyerekeranye no ku nkombe z'umugezi, aho ngaho cyane cyane hari ubutumwa Imana yagira ngo itange. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi rero niyo mpamvu hari ubutumwa Imana ishaka kuduha, kandi ndagusengera Imana mu izina rya Yesu kugira ngo ufate isezerano, ufate ijambo ry'Imana, kandi iki cyumweru cyose n'ubundi uzatahukana intsinzi kubwo kugendana ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu rero Dawidi yasobanukiwe ibanga ry'isanduku y'isezerano. Ntabwo yajyaga atuza mu gihe cyose yashoboraga kumva ngo isanduku y'isezerano yagiye mu Bafilisitiya. Ntibishoboka. Ntabwo yari kuryama ngo asinzire, ntabwo yari kuryama ngo asinzire. Igihe cyose yabonaga ko isanduku y'isezerano y'ibihamya igenda yimuka mu mahema, nibwo yagambiriye kubaka urusengero rw'Imana. Imana ishimwe cyane. Hari impamvu rero yo kubaza isanduku y'isezerano, kandi iryo jambo Imana iduha uyu munsi ndetse n'iryo sezerano Imana iduha. Mu isanduku y'isezerano hari harimo ibintu bitatu. Hari harimo ibisate by'amabuye, hari harimo ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi ijambo yari Imana. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo ijambo ryari riri mu isanduku y'isezerano. Niyo mpamvu Abisirayeli bagombaga gukurikira isanduku y'isezerano. Mu yandi magambo bagombaga gukurikira ijambo ry'Imana ryari riri muri iyo sanduku y'isezerano. Ntabwo ari iryo jambo ry'Imana, ntabwo ari ibyo bisate gusa, ahubwo hari harimo na manu. Haleluya. Mu byahishuwe haratubwira ngo unesha azarya kuri manu yahishwe. Iyi manu yari imwe sanduku y'isezerano. Nawe bitekerezo kumara imyaka 40 irenga manu iri mu isanduku y'isezerano, kandi ntibashe kubora, ntibashe kuruka. Kandi uribuka neza yuko mu gihe cyo mu butayu ubwo batoraguraga manu, ntabwo yagombaga kurenza umunsi, yabaga yangiritse. Ibyo Imana yabikoreye kugira ngo dusobanukirwe yuko Imana yahabaye, ijambo ry'Imana riramutse rihari. Haleluya. Ibisate by'amabuye biramutse biri aho ngaho, na manu yari kumara umunsi umwe gusa, ibyaho bikarangira. Iyo manu ibasha kubana n'ubwoko bw'Imana imyaka irenga 40. Imana ishimwe cyane. Bishatse kuvuga rero yuko Imana iyo ihari, ibyari kubora ntabwo bibora mu izina rya Yesu. Bishatse kuvuga ngo iyo Imana ihari, ibitangaza birakoreka. Hari harimo inkoni ya Mose. Inkoni ya Mose rero nanone yashushanyaga ubuyobozi buturutse ku Mana, yashushanyaga buryo ki Imana ari igitangaza, yashushanyaga buryo ki Imana iguhamagara, igutoranya, ikurobanura kandi ikabihamiriza. Bityo rero bagakurikira isanduku y'isezerano. Niyo mpamvu rero yo kubaza isanduku y'isezerano. Imana ishimwe cyane kugira ngo ijambo ry'Imana tugendane naryo, ridukurikiye, riturangaje imbere, ritubereye umucyo. Niyo mpamvu Umwami Yesu Kristo hariya muri Matayo igice cya 4 umurongo wa 4 ubwo yarahanganye na Satani yamuhanga ashaka kumugerageza, Umwami Yesu yamusubirishaga ibyanditswe byera. Aramubwira tumva rero umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka.
niyo mpamvu uyu munsi twabonetse imbere y'Imana, niyo mpamvu uyu munsi turi kwakira ijambo ry'Imana ritubwira ibyerekeranye no kwibariza isanduku y'isezerano. Niyo mpamvu no ku gihe cya Nowa Imana yaramubwiye tumva rero wibarize inkuge kugira ngo wikize n'umuryango wawe. Uyu munsi mureke twinjire muri Yesu Kristo tubashe gukira n'imiryango yacu ndetse n'abazumva ubutumwa bwiza. Imana ishimwe cyane. Reka turebe ingingo eshatu. Iya mbere nuko hari igihe ijambo ry'Imana iyo ritugezeho tubasha gukira ahahise hacu, ahatambutse, imyaka yacu yashize, ahari hari ibyo wahuye nabyo byakubabaje, byagukomerekeje, ariko iyo tugiye mu ijambo ry'Imana tubasha gukira ibikomere, tubasha kongera tukoroherwa, tukaremwa bushya. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana ni ukuri, ni igisubizo cy'ibibazo byacu. Kandi ijambo ry'Imana, umugaragu w'Imana Dawidi yaravuze ati, ni urutare mpagararaho nkumva ngomeye, hahirwa uwubaka kuri urwo rutare, hahirwa uwubaka kuri Kristo Yesu. Icya kabiri rero, iyo ijambo ry'Imana ritujweho nk'uyu munsi, ku munsi nk'uyu nguyu w'amateraniro, umurongo wa kane twasomye ngo kandi hagati mu muriro kuri wa munsi w'iteraniro, umunsi nk'uyu nguyu nibwo Imana yazanye ijambo ryayo yaryandikishije ku bisate. Niyo mpamvu rero icyo gihe tubasha gutahukana intsinzi. Muri Yeremiya igice cya gatatu, umwami Yesu Kristo ndetse ijambo ry'Imana hariya muri Yeremiya 33 ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye kandi ndetse biruhisha utamenya. Ntabaza ndagutabara, iryo ni ijambo ry'Imana ryaje kuri Yeremiya agikingiraniye mu nzu y'imbohe, rimugeraho ubwa kabiri. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ntaho ritagusanga. Niyo waba uri mu nzu y'imbohe ukingiranye nka Yeremiya, niyo waba uri mu bwato hasi cyane nka Pawulo ajya i Roma, niyo waba uri mu rwobo rw'intare nka Daniyeli, niyo waba uri ibwami bene wanyu bagambaniwe nka Esiteri, niyo waba uri ku musozi Horebu nka Mose, igihuru cyakati ntigikongoke, ijambo ry'Imana ribasha kukugeraho ubwa kabiri ndetse n'ubwa gatatu. Imana ishimwe cyane, kugira ngo utahukane intsinzi. Imana ishimwe kandi ni ukuri, Imana ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu icya gatatu rero, ijambo ry'Imana nituryakira, ahazaza hacu hazaba hashinganye. Imana ishimwe cyane. Ahazaza hacu hazaba hashinganye. Nuvuga ngo uyu munsi n'ubundi dufite ahazaza hatangira uyu munsi ndetse hatangira no mu gihe cyatambutse, ariko ntabwo tugomba kwiganyira kubera ijambo ry'Imana ritubwira ngo komera, ndi kumwe nawe kandi nzakubanziriza imbere, ngende gutabara, ngutunganyiriza ahadatunganye nk'umuriro ukongora. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero nta mpamvu n'imwe igomba gutuma wiganyira, ahubwo ufata ijambo ry'Imana, wizere Imana. Byanze bikunze Imana yiteguye kugenda imbere kandi ikagenda ikurwanira. Umwami Yesu rero yagiye no kudutegura aho tuzaba. Kubw'ibyo ntabwo twibaza iby'ahazaza uko bizagenda, kuko biri mu kuboko kw'Imana. Imana ibana natwe kandi igendana natwe. Uyu munsi rero w'amateraniro ni ngombwa yuko dusobanukirwa icyo duhamagarirwa gukora. Duhamagarirwa gufata ijambo ry'Imana tukaryumvira, ibitekerezo byacu tukabishyira mu ijambo ry'Imana, ubwenge bwacu tukabushyira mu ijambo ry'Imana, ndetse ijambo ry'Imana tukarishyira mu mutima wacu kugira ngo tubashe gukora icyo ritubwiye. Uyu munsi rero ntabwo ari ibisate by'amabuye dusabwa gushyira mu isanduku y'isezerano, ahubwo turahamagarirwa gushyira ijambo ry'Imana ry'isezerano mu mitima yacu. Imana ishimwe cyane. Abo Imana yisigarije rero batubanjirije, icyatumaga banesha ni kubwo kwizera kwabo, nuko bamenye neza yuko Imana iri kumwe nabo. Uyu munsi rero tumenye yuko Imana iri kumwe natwe. Uyu munsi tumenye ko Imana ishaka kugendana natwe. Impamvu yo kubaza isanduku y'isezerano ni ukugira ngo Kristo ature mu mitima yacu, ni ukugira ngo tumenye ko Imana ariyo ituyobora, ni ukugira ngo tumenye ko Imana ibasha kuturinda n'ibyari kwangirika bikanuka, ahubwo Imana ibigira neza imyaka irenga 40. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo uyu munsi ufate umwanzuro wo kwizera nk'abatubanjijeho mu Baheburayo 11 bakomeje kwizera uko bwije n'uko bukeye, kandi Imana ntabwo yabateranye. Dusenga Imana. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu ushimwe uhimbazwe uhabwe icyubahiro. Waduhaye ijambo ryawe kugira ngo riduhugure kandi ritwigishe, ndetse ijambo ryawe nitabaza ni umucyo umurikira inzira zacu. Uwiteka Mana, uhereye uyu munsi ukomeze kutubanziriza imbere kugira ngo ijambo ryawe ridukize, rituvure ndetse ritubere intsinzi, riduhe ibyiringiro by'ahazaza hacu, uhereye none ukageza n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen.